barwanye intambara batazi twebwe turabaturage bakira gihugu turabavukiye bakira gihugu turabanyamurenge bakira gihugu nubwo batwita abanyarwanda ariko nabo bariko barabirenga babibona abanyarwanda bazi Rwanda iyo ruri bazi abanyarwanda abaribo ibyo nuko twikubitisha gusama bano ko bije zitambara ari ubwacu abanyamurenge twari twinjiye muri muri twabaye abajenesi tubana n'abapfuye biriya mu kijenesi turwanya PNP ariyo ya yari leta turayirwanya geza tuyitsinze turi kumwe icyo gihe nta macha kuri twagiraga kugeza imya indi myaka yose iciye hagati yacu twari kimwe nubuga inama no babwira no vuga ngo ni magende bareke bareke tubane bareke duture nta mpamvu yo kuvuga ngo kandi nta nabwo bizona kunga urakaza neza hano muri studio ya Bethany reka nanone twegereza umutumirwa wacu utangire utwibwire wibwira abadukurikira kugira ngo babashe gukurikira ikiganiro cyacu ndashimye rero ko kuba munyegereje aha hantu tubanye muri iki cyicaro noneho nitwa Rameke Ndahuna ni umutwari mwene Migambi Danieli uwo kwa Baviri none twabaye twicaye dutuye urimvukire ya ndi mvukire yo mu Rurambo aho navukiye ni Remera navukiye Remera ibufurero mbana n'abafurero bukeye twebwe turazamuka tujya mu misozi turarenga mu Rurambo tumaze kurenga mu Rurambo twabayeho icyo gihe turi kumwe n'abafurero abafurero bose barepfimuhira nta bupfuye wari mu Rurambo Rurambo ubayirukira ubwo abanyamurenge gusa nibo bari batuyeyo nta bupfuye wari utuyeyo umupfurero yarengagayo asheguye azanye imyumbati azaniye abanyamurenge ahantu twagiraga isoko yo mu Rurambo ahantu hitwa mu Rurambo twagiraga isoko ahantu hitwa mu Kigarama ayo niyo masoko twagiraga niyo twahahiragamo niyo twagurishirizagamo inka n'ibitungwa abapfurero nibo bazaga bakaza kugura ibitungwa bakagura inka bakazijyana bakaza kuzibaga barazaga kuko ari abantu twari duturanye tumenyeranye nabo ari abacuruzi nta mafaranga bazanaga barazaga baragushyika kuko ntuziranye inka mukayigura mwamara kuyigura inka akayijyana yamara kuyijyana akagenda akayigurisha yamara kuyigurisha rero bwacu ukabona araje akuzanye amafaranga ntacyo twabakendagaho twari bamwe twaravukanaga mbese umupfurero yarazaga karari wawe ari yagayaga muri kimwe wagendi wiweho kakaba karusho barakwakiraga mu buryo bukomeye urenze hawe wagiraga bira nagiraga bira umwira wawe yitwaga umwira wanjye yitwaga mukokozi mukokozi niwe wari mwira wanjye niwe waturaga imyumbati ese umuntu yagiraga umwira umwe cyangwa babiri oya none wagiraga umwira umwe akagutura akagenda akagusiga abandi umwaka warangira yumva ararushye akavuga ati ndarushye we shaka uwundi akaba yigiye nagushaka uwundi wewe ntubu nabazi akagushaka irundi ati genda nawe ushegure hari uriya muntu uriya ni umuntu mwiza twabanye neza yanishyuye neza akamugushakira noneho ukaba ufite nk'abira babiri umwe yavamo undi akinjira nuko nibo bwira twagiraga uwo mukokozi yari ashebuye imyaka myinshi turabana aha yashegura mwabanaga mu Rurambo we yabaga yapfimuhira yabaga mu cyugamo akazamukana imyumbati akayizamukanira akashegura iyo niko twabanye nabo tumereranye neza nta kibazo twagiraga yagaruka akagaruka n'iki iwe mu kugaruka hari ubwo yazaga yasanga hari umwana w'ihene wapfuye ukamuheza akawutahana hari ubwo yazaga yasanga ufite amata ukamuha amata akayatahana yaza bagiraga iminsi yabo yo gutura akagenda ihene ziyinga ugafata amafaranga ukayamuheza ngo ni iposho ngiwe nawe agenda akaza kugura imboga akarya bwacya akongera akagaruka yazaga ahetse imyumbati
akagishira imboga hejuru nawe zaweza kuza kurisha abamutse yego niko mwabigenzaga mubanye neza ta kibazo ta mahimba umuntu yagira guwa ari wese umuntu yari mwira wundi mu buryo bwose bushotse turagenda turabana muri icyo gihe byose bigiye kugera mu bihe byabayeho hatangira gutangira kuza nicyo gihe abantu batangiye kugenda binjira bazana andi mahimba hari igihe cyo kuvuga ngo ntibashegwa abaterwa ngo ntibashegura abanyarwanda icyo gihe gishitse cyo gihe babitaga abanyarwanda oya ye twabanya murenge icyo gihe ariko nani iyo bazamukuza guhinduka iyo bahindutse nicyo gihe bazabafita abanyarwanda nuko turagenda gutuma icyo gihe gishitse abayobozi abategetsi babo abami babo bati nimureke gushegura abanyarwanda mwabaye abakoloni babo nuko turagenda icyo gihe kirashira gushegura kirarangira dusigarana amasoko turahaha ngo bize kugeraho nyuma bati nanone buracyari bwa bukoloni nimugende n'amasoko muyice baze baza baze guhahira inepi wacu bikorera imyumbati nabo bumva imvune bayizamukane baze kuyirya ariko bayikoreye icyo gihe nacyo kirongera kiraba kimaze kuba abantu barakomeza barahaha ariko bigeraho birashangira bimare kurangira barongera baragaruka bari mu masoko amasoko arema buri wacu amasoko ararema amaze kurema batuzanira ibyo kurya turahaha tumaze guhaha biragenda mu bize gushika ku gihe ya babandi badushenguraga ya myumbati yose iruma irapfa irarangira bimare kurangira irangira kera twarabonye imbuto y'ibijumba twarabonye imbuto y'ibigori turahinga ibigori tureza duhinga ibijumba tureza barya bepfo baragaruka bahahira iwacu abari iwacu bahahira n'ubu ngubu intambara ibaye gisambuka ibyo kurya barya ari uguru iwacu ari iwacu bahahira bahahira turaturana nta kibazo cyabaye nubwo ibyo byako bigenda bicamo ariko twari turi kumwe twari tubanye tutazi ko hirya yaho hari ibibazo bizuba none ga kuko bimeze nanone intambara zarabaye intambara zibaye zica abantu zinyaga ibintu zitwika imihana irarangira none ga kuri none icyo turangizaho tuvuga ko turavuga ngo biriya biratambuka abapfuye bazabavuga ngo biyakurenga biriya nibyo gutambuka ziriya ntambara zaratambutse abo zishe zarabishe abibyanyazwe byaranyazwe ariko kandi tuzi ko tucyongera tukabana kandi igihugu kikiza kibica abantu bamwe imana yarakiduhaye twese ngo tukibemo ariko icyo turangiza tuvuga tuko turavuga ngo igihe cyiza kiracyana iminsi myiza imana yatugeneye twese n'abapfurero n'ababembe iracyaba tuzongera tubane twongere duturane twongere dusabane twongere dusengane uko byari bisanzwe twabaye abakristo twamenye kubabarira uko zicyaha wese azababarira n'ubu ngubu biriya bintu ntibyakoze bose ababikoze wenda byakoze abari mu nzego n'abariya ababembe badashyikiriye byabakozwe n'abapfuye mu rwego abapfuye badashyikiriye ariko kandi tuzi kuko tuzongera tukabana iteka ryose tuzongera tugaturana iteka ryose saha ngaha ubuzima bwacu buhekeye nubwo bahe bavuga ngo bice nibadukuweho nibarangize ariko ntituzoshira turakomeje turiho abazopfa nyine bazopfa ariko abagihari ab'imana ikibesheje bazohaba kandi tuzobane namwe kandi ariko cyane cyane tugiye kurangiza tubabwira ngo muze mutekereza mumenye kuko ibingibi si uku nguku ntiturangiriye ahangaha turacyahari turakomeje kubaho n'ibindi bihe bizoza tuzoba duhari kandi tuzobane neza mu buzima bwiza ibi byose birangiye zitambara zishize twongere tubabarirane twongere tubane twongere dusabane twongere dusabane kaba ndangije mvuga ngo mugende mutekereze ibitekerezo byiza ibitekerezo byanyu ntibibi byo kuvuga gusa ngo nibagende ibitekerezo nk'ibi byo kuvuga ngo twice tubane
sawura koze ahungaho uvuze neza utanze impanuro nziza kuri bene wacu nyine baba furero ndetse n'ababembe bakomeza kuzana intambara hanyuma icyo nendaga kugira ngo wenda use n'uvugaho ese ukurikije uko mwabanaga mbere n'abafurero ni iyihe mpamvu cyane cyane ubona wewe nk'umuntu mukuru yateye iriya ntambara ihari ubunyine iriya ntambara ihari ubunyine muri bibiri ubunyine turi muri bibiri na mirongo ibiri na rimwe iyi ntambara ihari nkawe wabayeho kera wamenye utubwira intambara zagiye zihaba ariko iyi ngiyi urabona imeze ifite Yesu iyi ntambara isura yayo ifite isura mbi noneho habaye intambara kube isura ifite bibo abayiteguye bayiteguye mu rwego ruvuga ngo nitumareho dutandukane ntitwongere kubana ariko rero nanone iyo umuntu atekereje urimo gutekereza ukabona kuko abangaba duhaye turwana none abaturi kumwe tukaba ngo ntabwo aribo bayiteguye yateguwe n'abandi bayibazanamo barayibabwira barayumva barayakira ariko mu bitekerezo ntabwo umubano wacu twabanye nta kintu kibi cyahabaye cyo cyari gutuma intambara iba ariko intambara yavuye mu rundi rwego nabo bakazi niyo yiyi ntambara duhaye turwana nicyo gituma rero ibyo ari byo byose twari tugomba kumenya ko iyi ntambara muri twe nta wayiteguye yateguye umunyamurenge yateguye umupfurero yateguye umubembe nicyo gituma twari tugomba guhagarara tugasenga tugasengera igihugu cyacu tugasengera aya moko yacu tugasengera Kongo turimo kuko iyi ntambara yitsembatsemba rivuga ngo rimareho ntabwo ari intambara yateguwe hano muri uru rwego turimo ni intambara yavuye kure ariko niyo mpamvu rero dushobora kuvuga ngo iyi ntambara nuko yavuye kure si yagufi nubwo tukomeza tuyirwana ariko ari intambara ya kure nje nkaba ndangiza mvuga ngo iyi ntambara rero nubwo yavuye kure ntiyorangirira ahangaha izorangira ari uko abantu basenze ntiyorangizwa no kurwana kubera ngo turwane ngo turimo turicana icyari kurangiza intambara ni gusenga gusa tugasenga twese hamwe n'ababembe n'abapfuriro tugasengera igihugu cyacu tukisengera imana ikadukuraho intambara tukamenya iyo tuhaye tuva tukamenya n'iyo duhaye tuva twarwanye tutazi iyo tuvuhaye tuva ntituzi n'iyo duhaye tuva nicyo cyateye intambara none se mze urabona ngo koko naje ndabyizera neza kandi ndabyemera ko gusenga gushobora kurangiza ikibazo kibaye ariko se kuko ureba isura y'iki kintu cy'intambara yabaye urabona koko ari ugusenga imana igakora ku mitima y'abapfuye n'ababembe kugira ngo babashe intambara ibashe kurangira cyangwa se nta bundi buryo okay tekereza n'intambara zagiye ziba za Murere n'izindi zagiye ziba wagiye uvuga ese ko mbona gusenga ko tugomba gusenga kandi na kera barasengaga ariko kuko wavuze ngo iragoye kandi ifite indi sura njyewe ngumva iyi ntambara igomba guhagurutsa abagabo igomba guhagurutsa abantu kuko nyine bahagurutse bakirwanaho nibirwanaho hamwe n'imana imana izabatabara kubera ko turekeye gutyo gusa ngo reka dusenge niko gutega amajosi turuma dusenge nyine imana iradufasha izahagarare kandi izashire kandi uko yaje twese ko turabyibazaho kugeza ubu ariko njyewe nkagira ngo sinzi icyo utekereza cyangwa icyo ureba ubitekereze cyane kandi ubyitegereze ese twakwirwanyeho no gusenga tutabiretse ariko tugahaguruka tukirwanaho icyo kintu ukura kibonete noneho icyo kintu uko kiboneka kwirwanaho n'uyu munsi ko turirwanaho kiduhari ari uko babishaka wenda iyo kutaba kwirwanaho kera tuba twarapfuye twararangiye twese twarashize
none ga ibyo kwirwanaho byo niyo ngombwa no turiko turirwanaho niyo mvuga gusenga turasenga ariko duhaye twirwanaho titwaretse kavuga ngo kwirwanaho byo ni bizima kimwe ni bidwaye dukora turi mu gutanga amafaranga bimuko muri we mu buryo dufashanya tugira gute ariko mwine kwirwanagaho nibwo buzima tutirwanyeho twoshira tutirwanyeho ariko kandi cyane cyane kwirwanaho ku buzima kugira icyo gucyura no kureba twese uko tumungana titwarebye kimwe titwumvise kimwe tidwaye tu dukora umurimo umwe mu buryo bwo kwirwanaho iyo tuza kuba umuntu umwe tuba dufite uko twirwanaho ariko birashoboka birasa nuko twirwanisha nicyo gituma n'abaturwanya bakomeje kugira imbaraga nuko twebwe ubwacu twirwanije tutabaye umuntu umwe icyari kugira icyo kimara ni ukubanza tukihuza tukamenya iyi ntambara aho yavuye tukamenya icyo ishaka hasigaye tukayirwana dufite icyerekezo tuvuga ngo turiko turarwana twese turi umutima ariko abo tubona dufite b'abanyabwenge tituri kumwe nabo ni bake ariko abenshi tituri kumwe kandi kurwana intambara izirwana abanyabwenge tizirwana ibipfu nicyo gituma rero twari tugomba kuba abanyabwenge dufite bumva ibi bintu bakabishyira mu bikorwa bakaduha icyerekezo bakamenya kuko imuhira hahiye ariko ntibabimenye n'ubu turi mu gupfa twenyine ubwacu intambara ziturimo nitwe abenshi nitwe tuba tubicisha kavuga ngo abakuru dufite imbere nibo bari bakwiye kureba bakabanza bakihuza bamara kwihuza tukabona kurwana intambara tukayitsinda ariko tutarashyikira abari imbere turacyafite ikibazo none ga rero mu kubaho kwacu kwirya intambara yo n'ubu turiko turayirwana n'ubu tugirimo ariko kandi icyo navuga ni ku bayobozi bari imbere nibabanze barebe intambara bayibone nibabanze barebe intambara bayimenye kandi nabo wenda barimo batayizi ariko barimo n'abayizi ariko bataragaruka bose ngo bihuze kiracyari ikibazo iwacu abantu baracyapfa bashire ari ukubera kandi bicishwe na bagenzi babo urakoze ese abapfu rero turangiza abapfu rero wabagiriye ihe nama yo guhinduka kugira ngo bareke ziriya ntambara barimo abapfu rero inama nubagira yo ni ukuba ngo nubabwira ngo mureke intambara barwanye intambara batazi twebwe turi abaturage ba kiriya gihugu turi abavukire ba kiriya gihugu turi abanyamurenge ba kiriya gihugu nubwo batwita abanyarwanda ariko nabo bariko barabirenga babibona abanyarwanda bazi u rwanda iyo ruri bazi abanyarwanda abari bo ibyo ni uko twikubitisha gusa babona uko binjiza intambara ariko kandi noneho hariho abapfu rero twabaye n'ubu ngubu turimo kwicara turimo kwandikira nayo imuhira buri gihe cyose turimo kuvugana kandi n'inshuti zacu cyane ikintu kiba cyose iriya bakaba barakitubwiye batubaza uko ibintu bimeze aho ngereye aha ngaha udukana ni nasize bazimeze impeta ngo ibi zibiri kabiri ariko bamara bakambwira ko bageze imuhira baje kubasura nyine n'ibyabaye byose bakabasura ibyo nshaka kuvuga nyine ni ukwereka k'abapfu rero basigaye iwacu kuri turavukana barabizi kuko tutari abanyarwanda turi abanyarwanda uhereye kuri nze ukageza kuri data ukagera kuri sogokuru ukagera kuri sogokuruza ntabwo bavuga u rwanda turabavukire bahariya i Remera niho twabaye niho twavukiye niho twamenyeye ubwenge none ga icyo ntushaka kuvuga ni ukuvuga ngo abapfu rero nibareke biriya bintu byose binjijwemo biriya nibyo kugira ngo bibazanire intambara nabo ubwabo kandi wenda kuri none nabo bamaze kugenda babona uduce tw'intambara icyo intambara yakoze tugituye turi amahoro nta ntambara yabaye nta bantu bapfuye babonye
hafa umuntu wishwe n'indwara ariko nyuma y'ubwo habaye murere natwe twenyine ubwacu abanyamurenge twinjiye muri murere twabaye abajenesi tubana n'abapfuye biriya mu kijenesi turwanya PNP ariyo nyuma yari leta turayirwanya kugeza tuyitsinze turi kumwe icyo gihe nta macakubiri twagiraga kugeza indi myaka yose iciye hagati yacu twari kimwe nubuga inama nubabwira navuga ngo ni magende bareke bareke tubane bareke duture nta mpamvu yo kuvuga ngo kandi nta nabwo bizonakunda kibizokunda kuko tugenda cyangwa dushira ngo basigare mu cyanyu cyo turwane twicane tumarane dukorerane bibi ariko turi kumwe taho tuzagenda kandi nyuma yabyo tuzobana neza ariko kandi uwakoze ibibi bimugiraho ingaruka nubu rero tumeze gutya nubu benshi abadusamburiye abadutwikiye bamwe turabazi abatunyaze inka turabazi tizakoze bose ariko kandi izo ngizo tuzi ko tukiri kumwe ariko kandi ni igihe cyoshyika tukabana hariho imbabazi twokongera tukababarirana twokongera tukabana kandi mu buzima bwiza ibyo ngibyo kandi mbabwira ngo nibagende bareke biriya ntacyo cyakozwe ubu barimo kubwira ibibi byose bakabidusobanurira twebwe twabikoze ariko ntacyo twakoze ibihaye ibikorwa byose biriko birakorwa mu rundi rwego nabo batazi none ga turangiye kurangiza mbabwira ngo nyabuna nimugende mureke nta mpamvu nimuzoza mwumva urusaku ruriya ruri hejuru rw'abari hejuru ruriya ntacyo ruzatugezaho ntiruzadutuzaho ruba n'ubwo kutwanganisha n'ubwo gutuma twicana kandi bidafite umumaro ariko kabadandiza avuga ngo nibagende bongere tubane bongere bagare umutima bagire umutima w'imbabazi twongere tubane bibiliya iza avuga ngo hahirwa abanyambabazi kuko ari bo bazasigara namwe mugende mugire imbabazi kandi tubane twese neza.